Nuclear bombs are a massive destructive force that has the capability of completely leveling. Ibisasu bya kirimbuzi ni ibisasu by'imbaraga zisenya zihambaye. Bishobora gusenya imijyi myinshi no kwica amamiliyoni y'abantu mu gihe gito cyane. Kuvumburwa kw'ibisasu bya kirimbuzi byahinduye cyane amateka y'intambara. Kandi kuva icyo gihe byavumburwa, ibihugu byinshi byatangiye kwikorera ibisasu bya kirimbuzi. Ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 1961, hejuru y'akarere ka Arctique mu birwa bya Nova yazimiriye, hari hatuje cyane bidasanzwe. Umuyaga wari woroheje unyura hejuru y'ibifaru, inyanja isa n'ihagaze. Mu masaha make cyane yari agiye gukurikiraho, isi yari igiye kumva inkuru idasanzwe. Ikaba inkuru mbi ku Banyamerika, ikaba indirimbo n'igisingizo ku Barusiya. Ikaba inkuru izahora yigwa mu mashuri mu binyejana bizakurikira. Iyo nkuru ni igisasu cya Tsar Bomb, intwaro kirimbuzi nini kurusha izindi zose zakozwe n'amaboko ya muntu, ariko si inkuru y'ibisasu gusa. Ni inkuru y'ubwenge buhangano, ubwoba, politiki n'icyo umuntu ashobora gukora igihe yaba ahanganiye n'abandi kuyobora isi. Muri iki cyegeranyo ntizi iminota yawe mike cyane. Ubundi tugaruka ku gisasu kirimbuzi kinini kurusha ibindi byose byabayeho byakozwe n'amaboko ya muntu. Ni igisasu cyakozwe n'ubumwe bw'Abasoviyete cyiswe Tsar Bomb. Ni igisasu karabutaka cyateye ubwoba Leta Zunze za Amerika, kigakuba inshuro 6,000 ibisasu Leta Zunze za Amerika zarashe mu Buyapani, Hiroshima na Nagasaki. Reka nze ngusobanure neza akantu ko kandi kubigize iki gisasu cya Tsar Bomb, uko gikora, uko cyatekerejwe, ingaruka cyagizwe ubwo cyageragezwaga, ndetse n'imiterere yacyo. Ariko nanone mbere yuko mbyinjamo byimbitse, niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel, reba munsi y'video maze urebana ndetse subscribe, ukandeho tuye dukomeza kubana amakuru n'ibyajyanye ucukumbuye tunyuza kuri iyi channel. Giye dukomeza kubana nitwa Obi, iyi ni Rwanda Fact Line. Nyuma y'intambara y'isi ya kabiri, isi ntiyigeze igira amahoro nyayo. Ibihugu bibiri byahindutse bihangange. Ibyo bihugu ni Leta Zunze za Amerika n'ubumwe bw'Abasoviyete, nubwo bitigeze birasana mu buryo bweruye, ariko byahoze mu ntambara y'amagambo ibizwe nka Cold War. Mu mwaka wa 1945, Amerika yari imaze guta ibisasu kirimbuzi bibiri muri Hiroshima na Nagasaki mu Buyapani. Nyuma y'imyaka mike yakurikiyeho, Abasoviyete nabo bakoze ibisasu byabo bikomeye cyane. Ariko mu mpera z'umwaka wa 1950, irushanwa ryarushijeho gukomera. Uwagiraga igisasu kinini kurusha undi niwe wagiraga imbaraga zikomeye mu bugenzuzi bw'isi. Umuyobozi w'ubumwe bw'Abasoviyete icyo gihe Nikita Khrushchev yashakaga kugaragaza ko igihugu cye gifite ubushobozi burenze ubwa Leta Zunze za Amerika. Yifuzaga ko yakora igisasu isi yose izajya yumva igaceceka. Icyo gihe abahanga mu bya fizike n'ingufu za kirimbuzi mu kigo cya Arizona 16, ubu cyahawe izina rya Sarov, bahawe inshingano idasanzwe yo gukora igisasu kinini kurusha ibindi byose byakozwe n'amaboko ya muntu. Mu bayoboye uwo mushinga wo gukora iki gisasu cya Tsar Bomb harimo umuhanga witwa Andrei Sakharov. Uyu Sakharov yari umuhanga udasanzwe mu bijyanye na fizike ndetse n'ingufu za kirimbuzi. Yari amaze kugira uruhare mu gukora za bombe nyinshi za hydrogen. Ariko icyo gihe yasabwe gukora ikindi gisasu gikubye inshuro nyinshi ibindi byose bashobora kuba barakoze, ndetse n'ibyo Leta Zunze za Amerika zaba zitunze. Igitekerezo cya mbere cyari gukora igisasu gifite imbaraga za megatoni 100. Kugira ngo wumve uburemere bw'iyo mibare, igisasu cyatewe Hiroshima na Nagasaki cyari gifite kilotoni 15. Ibi bivuze ko yari kubikubye kino gisasu Leta Zunze za Amerika ateye Hiroshima inshuro zirenga 6,000. Ariko abahanga batangiye kugira impungenge kuri iki gisasu. Iki gisasu cya megatoni 100 cyari gutera ingaruka zikomeye cyane igihe cyari kuba giturikijwe. Uretse ibyo kandi, iki gisasu cyashoboraga kwangiza naho cyaturikiriye mu buryo burenze intego uko bari babiteganya. Ariko abahanga batangiye kugira impungenge z'iki gisasu. Igisasu cya megatoni 100 cyari gutera umutingito ukabije. Bityo bagabanyije ubukana bwacyo bakivana kuri megatoni 100 bagishyira kuri megatoni 50. Nubwo bagishyize kuri megatoni 50, ariko n'ubundi cyari gifite ubukana bukabije kuko ugereranyije n'ibisasu Leta Zunze za Amerika yateye mu Buyapani. Iki gisasu cya Tsar Bomb kikimara kubakwa, indege ishinzwe gutwara ibisasu bya kirimbuzi yo mu bwoko bwa T-95 yahinduwe ku buryo bwihariye kugira ngo ibashe gutwara icyo gisasu cya kirimbuzi. Tsar Bomb yari ifite uburemere bwa toni zirenga 27 kandi kagira uburebure burenga metero 8 ndetse na metero 2 z'umurambararo. Iyo ndege yahawe irangi ry'umweru ridasanzwe kugira ngo igabanye ingaruka z'ubushyuhe bukabije bwari guturuka ku iturika ry'iki gisasu. Abapiloti babiri batwaye iki gisasu cya Tsar Bomb bakijyana aho kigiye guturikirizwa. Bagiye batwaye indege ariko babizi neza ko kugaruka kwabo bikubiye gake cyane. Iki gisasu rero kijya gushyirwa kuri indege,
hashyizweho umutaka munini cyane wagombaga kumanura iki gisasu kikimara guterwa n'indege maze kikamanuka gahoro gahoro kugira ngo indege ibashe kwihuta iva aho hantu iki gisasu kigiye guturikira, igisasu kitaraturika. Ku isaha ya saa 5 n'iminota mike cyane z'amanywa, igisasu cyararekuwe kiva mu ndege kimanuka ku butaka. Mu masaha make yakurikiyeho habayeho urumuri rwinshi kurusha urw'izuba. Abantu bari mu ntera kilometero zirenga 1000 bavuze ko babonye urumuri rwinshi nk'ahari ku manywa y'ihangu. Iturika ry'iki gisasu cya Tsar bomba ryazamuye igicu gihumanye mu kirere kigera hejuru y'ubutumbuke bwa metero 60 hejuru cyane kurusha ibicu bisanzwe. Imitingito yatewe n'iki gisasu yazengurutse isi inshuro zirenga imwe. Ibikoresho bipima imitingito ibizwi nka seismography byumvishe uyu mutingito ku rundi rwego rutigeze rubaho. Iyi Tsar bomba ntiyari yateguye kugira ngo ikoreshwe mu ntambara isanzwe. Yari intwaro yo kwerekana imbaraga n'ubutumwa bwa politiki burenze intambara. Mu by'ukuri igisasu kinini nk'icyo cyari gifite imbogamizi nyinshi. Nticyashoboraga gutwarwa n'ibimodoka bitwara za misile nk'ibisanzwe icyo gihe. Cyari kinini cyane ku buryo cyagoraga indege kugitwara. Ikindi kandi cyari gutera umutingito ukabije ku buryo n'igihugu cyagikoze cyari kuhahurira n'ibibazo. Ndetse na Sakharov ubwe, umwe mu bagize uruhare mu kugikora, yatangiye gutekereza ku ngaruka z'icyo gikorwa nk'icyo yaba yarakoze. Nyuma y'imyaka mike yahindutse umwe mu batavuga rumwe n'ubutegetsi, anaharanira kugabanya intwaro za kirimbuzi no kubungabunga uburenganzira bwa muntu. Nk'uko twabivuze haruguru, uyu mushinga wari uyobowe na Andrei Sakharov, umwe mu bahanga bakomeye mu bya fizike za kirimbuzi, ndetse na Yuri Kariton, uwari ushinzwe intwaro za kirimbuzi z'ubumwe bw'Abasoviyeti. Bakoreraga mu kigo cy'ibanga cyitwa Arzamas 16, ubu cyahindutse Sarov, aho abahanga bahuriraga bagakora ibikorwa by'ibanga rikomeye cyane by'ubumwe bw'Abasoviyeti. Ubundi iki gisasu cya Tsar bomba yari bombe mu bwoko bwa hydrogen, bikaba thermonuclear bomb. Yari igizwe n'ibice bitatu by'ingenzi byubatswe mu buryo bwitwa 3 stage design. Ibice bitatu ni ibi bikurikira, reka mbinyuramo muri make tuzagaruka tubisobanurire uburyo igisasu gikoze, ibikigize agace ko kandi tugasobanure. Igice cya mbere cy'iki gisasu cya Tsar bomba ni fission. Iki cyari igisasu gito cya atome kimeze nk'icyo Leta Zunze za Amerika zateye Hiroshima. Cyakoraga nka chain reaction mu gucamo ibice bya atome za uranium cyangwa se plutonium. Icyo gice nicyo cyatangizaga iturika rihambaye cyane. Uko iki gice cya fission nicyo cyaturikagamo imbere, cyatangaga ibishashi by'umuriro ku kindi gice cya kabiri cyagikurikiyeho cyitwa fusion. Iki gice cya kabiri cya fusion muri hydrogen bomb cyangwa se muri iki gisasu cya Tsar bomba, ubushyuhe bwayo bukabije bwaturukaga mu gice cya mbere cya fission. Muri iki gice cya kabiri rero cya Tsar bomba cyitwa fusion, mu yandi magambo cyitwa hydrogen bomb koko. Iki gice nicyo kibi cyane muri iki gisasu cya Tsar bomba, ubundi ni nacyo giturika cyane kigatera umutingito ukabije. Ushobora kwibaza ati iki gice cya fusion gikora gite se gitandukanye gite n'icya mbere? Ubundi nk'uko nabisobanuye, iki gice cya kabiri cya fusion ubundi giturika bitewe n'uko igice kiba kirimo imbere cya fission kiba cyaturitse. Ubundi iki gice cy'imbere cya fission cyo ntabwo giturika cyane, ahubwo gitanga udushashi duto. Utu dushashi duto nitwo tugenda tukajya muri fusion ya kabiri, akari iturika ku buryo busandara maze bigatera iturika rikabije. Ubundi fusion ikora gutya: ubushyuhe bukabije bwaturutse mu gice cya mbere cya fission butuma habaho icyitwa fusion cyangwa se guturika, aho atome za hydrogen zihurizwa hamwe zigatanga ingufu ziruta kure izo fission yatanze mu gice cya mbere. Fusion rero nitanga imbaraga zidasanzwe za bombe ya hydrogen. Ni ukuvuga ko igice cya fusion nicyo kiba kigize ahanini iki gisasu cya Tsar bomba se cyangwa iki gisasu cya kirimbuzi, kuko aricyo kibastinga cyangwa se kigashwanyagurika maze kigatanga ingufu zidasanzwe. Igice cya gatatu twavuga ni fusion ya kabiri. Muri uyu mushinga wa mbere Tsar bomba yagombaga kuba ifite megatoni 100 nibura, ariko icyo gice cya gatatu cyagombaga gukoresha nibura uranium ya 238. Yari kongera imbaraga cyane ariko igatera radius kabije cyangwa se umutingito utarigeze ubaho. Abahanga bahisemo gusimbuza uranium ibindi binyabutabire kugira ngo bakigabanyirize ubushobozi. Ibi rero bakimara kubigabanya bakabivana kuri megatoni 100 uko biri cyagabanyije imbaraga. Ubundi mu bipimo byayo bya nyabyo Tsar bomba nini mu buryo butangaje. Yari gifite uburemere bugera kuri toni 27, kikagira uburebure bwa metero 8, kikagira diameter cyangwa se umurambararo wa metero 2, kikagira megatoni 50 cyangwa se toni miliyoni 50 za TNT. Nyuma y'ikorwa rya Tsar bomba, ibihugu byombi byakomeje mu irushanwa ry'intwaro, ariko nanone byatangiye kumva akaga kabyo.
Mu mwaka w'1963 hashyizweho amasezerano abuzwa igeragezwa ry'intwaro kirimbuzi mu kirere no mu nyanja. Tsar Bomba yabaye ikimenyetso cy'uko umuntu ashobora kugera kure mu bumenyi bwe, ariko nanone akagera ku rwego rwo kwangiza isi kandi ari we uyituyeho. Iyo utekereje ku mbaraga za megatoni 50 iki gisasu cya Tsar Bomba cyari gifite, ni imbaraga zashobora gusibanganya umujyi munini mu kanya gato nk'ako guhumbya, zigahindura ubuzima bw'abarokotse ibihe byose byari kuzakurikiraho. Ariko nanone ni igihamya cy'uko ubwenge bwa muntu bushobora gucengera mu ibanga rya atome, guhuza ubumenyi bwa fizike, imibare ndetse n'ikoranabuhanga. Uyu munsi rero mu makuru atangwa bavuga ko Tsar Bomba itakiriho, ariko nanone ntawe uzi neza niba Tsar Bomba yararimbuwe cyangwa Uburusiya bukiryamyeho. Ariko amakuru menshi yemeza ko iyi Tsar Bomba yaba igihari kandi ibitswe. Nk'ibyo rero muri bike wamenye ku gisasu cya Tsar Bomba, uko cyakozwe, abacyubatse n'igihe cyubakiwe n'icyo cyagishoboye gukora. Kugira ngo tujye dukomeza kubana amakuru y'ibyegeranyo bicukumbuye nk'ibi, niba aribwo bwa mbere ugeze kuri channel, reba munsi y'video maze reba hano ndetse subscribe ukandeho, tujye dukomeza kubana amakuru y'ibyegeranyo bicukumbuye. Dukomeza kubana, nitwa Obi, iyi Rwanda Fact Line.